Wogira ngo bagufasha imisarane. Gashika amasoce ku giti kinusi wa mapyi. Hari umuntu muri iminsi mu kwambanga bakuyemo nyababyeyi. Wakigurye so urumva yifite. Muzi ko yawe ufite n'igifu ku muhogo. Dore ko kinshara mabyi cyatasi ubu urifata ngo twabimenye bimeze nk'inyimwe byanye na wabizura ariko ubundi ubona uteye. Nagufata nkaguhina nubwo mbona ufite uburebure wagira ngo ukivuka ubundi waneye mu nda ya mama wawe ndi kubibona. Ukivuka warahaneye. Twara tumenyesha uri kwimwera amayuguru twabimenye byiza gutemeneka inda wa mayezi inyama ameneka inda hasho indegera zungu buzabaye gute wambe sire document nani so uraza ngo nguruvu ngo wamenye inyama wagira ngo tuziguhese nese ubundi kambanze ngo baze wagicucu ubundi bwo wamenye inyama wowe wabanka ziriye bakireba nk'imene yo muri booster bagiye kubaga abo mutwe wagira ngo ni nk'isafuriya bateretse hano ibyo panel so wagira ngo wabineyemo kibiriti imeze wogira ngo bagufasha imisarane gashika amasoce ku giti kinusi wa mapyi. Hari umuntu muri iminsi mu kwambanga bakuyemo nyababyeyi. Wakigurye so urumva yifite. Muzi ko yawe ufite n'igifu ku muhogo. Dore ko kinshara mabyi cyatasi ubu urifata ngo twabimenye bimeze nk'inyimwe byanye na wabizura ariko ubundi ubona uteye. Nagufata nkaguhina nubwo mbona ufite uburebure wagira ngo ukivuka ubundi waneye mu nda ya mama wawe ndi kubibona. Ukivuka warahaneye. Waneye mu nda yanyu kubundi se ntabwo gukintu gisura umusuzi ufateka. Sore pamba. Mane yaje. Nabivuze ko nayi mwaka. Ngo ndi kubona ushaka kwita umutaneri ibirenge ukabona birababutse. Wari tukamutanira nani sonura. Wambe sire document urifata ukaza. Twazimenye nyine wagira ngo kubone yabanje kuza inkokora abandi habanza umutwe ngo cyavutse kizana inkokora. Oya shapeti ndabyumvise iyo shaka urashaka imisarane y'inkoko. Ariko yamaherura zikoragira ngo cyampa numvishe ngo ngaje ngo kigiye mu bukerarugendo ngo gisuriye imvumu ngo zita ziva aho hantu. Reka numvishe ngo namakuru ngo nakivuka ngo wavukanye utinya mu kibuno. Nanase wambe sire ubundi njye ni umuntu njyewe nkorana n'imyuka ushobora kwicarira umuntu ukahita umuruma kandi umwicariye. Nk'ubu ngo nimba ushaka indwano nazo turazikora ndagukubita ndwana nawe koko. Nuko biziko nagufata ngagukuba barakugabanyije ayo manza nkahindura nk'imbaho ubiyanya mu mucanga gaswe aske urabizi kaba mona nakubona wagira ngo uvuye amageragere kubiki kandi nakubona utira umuvuga neza ngo n'urusyo ngo ruziritse ku gifu ariko sha wahereka unsereza ndakwihorera ubu ngiye kuguhanyoko ngiye kuguhereza nyoko ninde gutira document ngira kumenyeraho ninde wese viriya nongera kumenyera umusirikare nagututse kubundi kandi ko rubanda munarwana nagututse nk'uhanyoko yabyumva hamwe rero ntabwo nagututse niko nani soni mbesire urazugunga uri kumwe ndeke ninde wagututse ubundi ndagutemba wembesire nshaka kugukubita ku buryo ikibuno nshaka kugihindura umutuku reka buriya naziranyama wanavuze twanazifungura none se hano wazimenye ziriye umuntu nazirye wanjye we ikintu nshaka kukugaburira cyo kora ukumva kukuvuye mageragere nshaka guhita nkondoza amabyi ariko wambabariye ko turi kumwe n'ibizo nyama wanze kuzizana wambabariye kuko nazo nkwayo ahubwo wambesire wanyine ariko wambaba iwacu ntubure vavu nagukubita icyo kibuno kikazana uruhara ntubure wambesire amafaranga yarabuze se nzaguma gutyo ngewe hari n'igihe ngiye kizakigira nkatega abantu nkabaka amafaranga ibi bintu nzabihoramo ngewera nta n'isoni kurya kuri ubu ngubu kuri konti nta n'amafaranga 1000 nsigaranyeho mu gihe mu kwa 8 sha byajyaga kugira nifite miliyoni zanjye 3 reka uyu munsi noneho kugira ngo mbone n'amafaranga ndatega n'umuntu aho ariko mbona amafaranga kugira ntabwo ari cyo kira cyenda cyaka amafaranga cyihorera nta n'isoni we chef agaranga iki gicucura ariko nta n'isoni ibigabo by'iyi minsi ko byabaye zana ibyo ufite byose ese ntabwo uri kumva ko ndimeze nk'igisambo ntabwo umukarani hari muri gare ariko aka gatwe kameze nk'akiyene zo mu itumba ubu amafaranga ari makeya hamagare panda gare ndakuvuga ngo mereza ngo 5000 vava 5 nibyo ushaka ariko sevirane mwigize gucucura mwigize usiko gize kuri revo gusuzugurwa ariko ipana ntabwo wayibye sha gicucura uyobewe ko ari ngiye mu kire mwikaritsiye ndajya kwiba se amafaranga ngira wowe ayatunga iyi nkweto ntabwo ari agarafurere kimeze wagira ngo wajya uvuga ubundi we ntabwo ari wazanye ubushita mwiyisi vuga shop wahakiye niwe ndajya kuyibwira ndese ndajya kuyibwira ruhuri iri gushokamo amabyi
ruhuri ushaka amagi yiwanya ariko iki cyucura uzi ko nagukubita urushyi ukisanga mu mugande civilian yambaye imyenda y'icyatsi ajyamo kirarira civilian yambaye imyenda y'icyatsi ushaka nkubaza kanyanga bararya kingo barayinywa barayinywa sibi ni ibiki biri kuri umupira iyi umeze nk'igishita mpuye nacyo kigenda ubundi wogira amafaranga amafaranga iyi shati guraga wakintu ni nk'iki gipira iyi shati se nyoboye kugenda nawe ukibanura ahubwo nari nyobye kubera ko nari mpuye n'umujura mugenzi wanjye nta mafaranga ugira uri umukene uri umutinde nyakujya ntabwo mvuye hanze ejo bundi nani soni mwereke ikarita nasohokeye mvuye hanze ntabwo se waragiye muri fidele ndabizi buriya wakintu mu Rwanda ibyo bintu bibaho dore ndabiyobowe aka ni akaveni n'umushumba wahembwe utazaniyemera iyi nkweto nawe wayanuye ndabizi nawe wagiye ukuntu kari kure cyane ngo nakanyana ko mwitumba di nta nisoni ubundi ubu nta turigiye mu bintu by'isano twasanga nta kintu upfana n'ingurube sha civilian tamenyera ariko ubu ngubu narayihetse nkwereke ku rutugu rwanjye ubu ngubu Imana ibimuje n'ikimwira nk'iki ngiki nta nisoni urutugu rwawe se urutugu rwawe nyobeye ko haje muri ntabwo hari ingurube haragara kwa muroko ntabwo ariho urari ingurube none mugize igisambo uyu mwenda ishati ntabwo ari ya murokore wakizemo Imana imbabarire muzi icyaha cyo guhura n'umubyibuho kabuze uwo kambu ugenda simbaga nanjye ngo nari mbonye icyo mpura nacyo uri imbwa y'ingenda rura wanjye we ikintu nshaka kukugaburira cyakora ukumva kukuvuye mageragere nshaka guhita mwandoza amabyi kuko wavuze ngo ndayanye twabimenye bimeze nk'ibyanye n'abizura ariko ubundi ubona uteye nagufata nkaguhina nubwo mbona ufite uburebure wagira ngo ukivuka ubundi waneye mu nda ya mama wawe ndi kubibona ukivuka warahaneye